uko ngiye kubaramutsa abakunzi ba Chanuel in Trinidad ni vuro ritanga ubuvuzi n'ubujyanama abushingiye ku mirire inoze ndetse n'imibereho iboneye. Intego yacu ni ukurya twirinda tukarya twivura tuzirikana ko rurema waduhangiye uyu mubiri dufite ntabwo yigeze aduteganyiriza insimburangingo y'umwimerere. Insimburangingo zibaho ariko iy'umwimerere ntayo wabona. Birakwiye rero ko tumenya kuzisigasira dukoresheje imirire ndetse n'imibereho binoze biboneye. Hippocrate waduhangiye ubuvuzi yaratubwiye ati imiti yanyu izaba ibyo kurya n'ibyo kurya byanyu bizabe imiti. Reka rero koko ibyo kurya bitubere imiti n'imiti yacu ibi byo kurya kuko nibitagenda gutyo imiti izaba izatubera imiti isanzwe ingi tubona izahinduka ibyo kurya byacu bya buri munsi. Ni tutabyitaho uzasanga ibinini inshinge ari byo bitubereye ibiryo. Mu by'ukuri rero ntibikuraho ko niba turwaye tugomba kwivuza cyane ko imirire iboneye yunganira ubuvuzi tuba twahawe n'abaganga. Ntabwo wavunika igufwa ngo hanyuma ibiryo bize kubaga hanyuma bishyireho sima biteranye ariko bazagukorera ibyo byangombwa byo kwa muganga hanyuma ibyo turya bitume rya gufwa ribasha gufatana neza nk'uko bikwiye. Birumvikana rero ko ubuvuzi butagira ibyo kurya ntabwo bushobora kugeza ku ntego yabwo kandi kurya nabwo gusa ntuwisuzumishe ntumenye uko umubiri uhagaze nabwo ntabwo ari byiza. Ariko byanze bikunze iyo uriye neza wivuza gake. Nibyo rero amagara araseseka ntayorwa birakwiye rero ko tuyafata neza. Uramutse ugeze kuri ino cano yacu bwa mbere ushobora kudushyigikira ukanda like ndetse na subscribe kugira ngo ugiye dushyizeho ikiganiro ubashe kugikurikira. Dushyigikire kandi wandikira muri comment uduha inyunganizi cyangwa se n'inama. Mu biganiro byacu rero bigaruka nyine ku mirire inoze n'imibereho iboneye. Mu kuvuga nutrition therapy and lifestyle. Birakwiye rero ko tumenya uko twitwara kugira ngo tubashe kurambana za ngingo zacu. Uyu munsi tugiye kuganira ku kintu kijyanye na prostate. Prostate kuyirwara ubwabyo ni kimwe mu byagize impfubya abantu benshi ndetse n'abapfakazi ku isi. Kuko yibasira abagabo benshi cyane cyane abageze mu kigero cy'imyaka 50. Ntawatinya kuvuga ko umugabo wese uri muri iyo myaka aba ari umukandida w'uburwayi bwa prostate. Mu by'ukuri rero bavuga ko ni uburwayi bushobora guturuka ku misemburo ariko imirire ishobora gukerereza iyo ndwara cyangwa se ikaba ishobora no kukurinda ubwo burwayi nyine bwa prostate. Kurya neza rero ni kimwe mu bintu bishobora gutuma ukererwa kuyirwara cyangwa se ntunayirware bitewe n'imirire inoze. Ikindi ni uko hari imirire ishobora gutuma kongera ibyago byinshi byo kurwara iyo ndwara. Uburwayi bwa prostate rero ni uburwayi bwibasira nyine iriya nyama ya prostate ikaba ishobora kwiyongera umubyimba ugereranyije n'uko yari isanzwe ingana. Uburwayi bwa prostate bwose ntabwo aba ari kanseri nubwo habaho kanseri ya prostate. Iyo rero umuntu afite buno burwayi bwa prostate kubera kubyimba kw'iriya prostate bitangira kubangamira umuyoboro utwara inkari ukanazisohora noneho ikintu cyose gishobora gusohoka mu myanya ndangagitsina y'umugabo kikaba gishobora kumubabaza kwaba ari ugusohora bisanzwe cyangwa se kwaba ari ukwihagarika bitewe n'uko ya nyama ya prostate yabyimbye noneho igatsindagira wa muyoboro nyine
ushinzwe gusohora inkari n'amasohoro. Birumvikana rero atangira kubabara, atangira kubangamirwa n'ibyo bikorwa byombi, noneho rimwe na rimwe akaba ashobora no kwihagarika amaraso avanze n'inkari cyangwa se ibindi bintu. Birumvikana rero ko ni kimwe mu bintu umuntu akwiye kwitaho mu kwirinda, ukayirinda uwawe yaba ari umuvandimwe wawe cyangwa se yaba ari uwo mwashakanye, ukamufasha mu mirire kugira ngo ashobore kwirinda buriya burwayi bwa prostate. Inzoga rero, itabi n'ikawa ni bimwe mu bintu bikwiye kwirindwa kugira ngo umuntu abashe gukerereza cyangwa se kwirinda buriya burwayi bwa prostate. Imirire imwe n'imwe ishobora ku gukora ibyo nakwita irritation, ikirita cyangwa se ikasa niharura muri uriya muyoboro cyangwa se muri iriya prostate, noneho bikaba bishobora nyine kukubabaza. Ibyo nari mvuze ni ukuvuga inzoga, itabi, ikawa ni bimwe mu byo kwirinda no kwitondera cyangwa se tukabigabanya, cyane cyane mu gihe tugeze muri iriya myaka ya za 50 nibura umugabo ukaba ushobora kwirinda biriya bintu kugira ngo ubashe gukerereza no kwirinda iriya ndwara ya prostate. Ikindi mu byo tuba dukeneye mu buzima bwacu bwa buri munsi, tuba dukeneye ibikungahaye ku binyabutabire bishobora kudufasha nyine kwirinda iriya ndwara ya prostate. Ikinyabutabire nka likopene kiboneka cyane cyane mu nyanya no mu zindi mboga zitukura cyangwa se ibirungo bitukura, ni kimwe mu binyabutabire bifite ubushobozi bwo kurinda igice cy'umubiri wacu, cyangwa ndavuga ku bagabo kuko nta mugore ugira prostate. Iyo likopene ifite ubushobozi bwo gukerereza no kugabanya ibyago byo kurwara indwara ya prostate, yaba kanseri cyangwa se ubundi burwayi bwibasira iriya prostate. Imyunyu ngugu nka zinke, magnesiumu na sereniumu ni bimwe mu bintu nabyo bishobora gukumira uburwayi bwa prostate. Reka turebe nibura ibiribwa by'ibanze umuntu ashobora kwibandaho igihe ashaka kwirinda uburwayi bwa prostate. Ku mpera z'iki kiganiro turaza kubereka uburyo umuntu ashobora gutegura nk'umutobe ashobora kunywa kenshi mu buzima bwe kugira ngo abashe kwirinda uburwayi bwa prostate. Turaza gusoza tubabwira uko umuntu ashobora kuwukora, ariko no mu biganiro byacu byahise ushobora gusangamo uburyo icyo kiribwa cyangwa se icyo kinyobwa gishobora kuba cyategurwa. Ku mwanya wa mbere rero w'ibintu dukwiye kwibandaho cyane cyane abagabo mu rugo rwo kwirinda prostate, haza urunyanya. Uru runyanya tubonesha amaso yacu, ariko tukibuka kuruhata cyane cyane tukarurya ari rubisi cyangwa se tukaba twarukoramo n'umutobe, nacyo bitwaye. Imitobe y'imboga, imitobe y'inyanya irakorwa, ariko buri urunyanya ushatse warwita ko ari n'urubuto mu by'ukuri, kuko ntago wavuga neza ko ari uruboga, ushatse wavuga ko ari urubuto, n'urubuto koko. Urubuto rero rw'urunyanya nubwo turubara mu mboga rushobora kurinda indwara ya prostate, rushobora kandi no kugabanya ingaruka cyangwa se ubukana bw'uburwayi bwa prostate niba uburwayi. Soya iyi ngiyi tuzi ifite ubushobozi bwo kurinda indwara ya prostate, ifite kandi n'ubushobozi bwo kugabanya ubukana bwayo mu gihe uyifite. Soya rero mu mabara yayo yose, mu buryo itegurwa, yaba ari amata yayo, icyayi cyayo, yaba ari inyama zayo, bya bindi tumenyereye ku izina rya tofu, yaba ari ukuyinywa mu gikoma, yaba ari ukuyiteka mu isosi, ariko cyane cyane amata n'icyayi cya soya, umuntu yongeyemo ibirungo bitandukanye, iki tuzi nk'icyayi cya olo cyangwa icyayi cya zahabu, tedoho cyangwa golden tea, ni kimwe mu bintu rwose bishobora gufasha abagabo
kwirinda uburwayi bwa prostate cyangwa kugabanya ubukana bw'indwara ya prostate mu gihe uyifite. Ibiribwa bikungahaye ku bikambwe, ukuvuga ibitwa itafibazi, ni bimwe mu bintu bishobora gukerereza uburwayi bwa prostate, kuyirinda no kuyikumira. Ibindi bintu umuntu akwiye kwitaho ni imbuto cyangwa se fruit sec, imbuto zizumye, dried fruits, kuvuga nka za almond, za cashnuts, imizabibu yumye n'ibindi, dore ko biba bikungahaye kuri za selenium na zinc, bishobora gukerereza gukumira ubwo burwayi bwa prostate. Umuntu urwaye prostate kandi cyangwa se ushaka kuyirinda abakeneye ibinyabutabire bizwi nka antioxidant, ugenekereje mu Kinyarwanda bavuga ko ari nk'imbambirangese, buryo umubiri wacu ushobora kugwa ingese. Bimwe rero mu bishobora gukura ingese mu mubiri wacu ni ibiribwa bifite amabara atandukanye, burya buri kiribwa cyose ku ibara gifite kiba gifitemo ikinyabutabire cy'umwihariko. Ibintu byose by'umutuku ushobora gusanga bifite ibinyabutabire bitandukanye, ibinyabutabire bimwe bisa, ni ukuvuga niba ari ibintu by'umuhondo byose ugasanga bikungahaye ku binyabutabire bimwe, niba ari ibintu bitukura, niba ari ibintu bya move, ugasanga bifite ibyo binyabutabire nyine byo muri ubwo bwoko, nibyo bituma bisa gutyo. Noneho bikaba bifite n'ubushobozi bwo gusongora umubiri, ni ukuvuga gukuramo utuntu tw'udusongo duto duto tuba twagiye mu mubiri wacu bitewe n'ibyo twariye, ibyo twahumetse, uko twabayeho. Ibyo byose bituzanira utwo dusongo duto duto tumenyereye mu rurimi rw'Icyongereza nka heavy metals, cyangwa se mu Gifaransa ni radicaux libres. Utwo dusongo duto duto rero dukurwamo nibyo bita antioxidants, n'izambambirangese nyine, cyangwa se uje nanone ushobora kubyita ko ari bitokora mubiri. Umubiri wacu uratokorwa, umubiri wacu uzamo utwo dusongo cyangwa amahwa, mbese ibyo bintu biba bifite ubushobozi bwo guhandura umubiri. Kandi utwo duhwa cyangwa utwo dusongo nitwo dutuma uturemangingo tw'umubiri wacu dusaza ku muvuduko uri hejuru, kubera ko birumvikana ko uturemangingo turakomereka, turapfa, turasaza. Rero gufata ibyo bintu biba bikungahaye ku binyabutabire bifite ubushobozi bwo gutokora umubiri, kuwuhandura, nibyo bituma umubiri wacu udasaza ku muvuduko uri hejuru. Kandi uko akaremangingo kamwe gasaza gasimburwa n'akandi ejo bundi, buri umuntu aba ari gusaza. Nta kundi gusaza, ni iyo process yo gusaza, nuko ibimeze. Bimwe rero mu byo umuntu akwiye kwirinda natangiye mbivuga, ariko noneho reka tugaruke ku mwihariko w'ibintu by'ingenzi cyane cyane umuntu ashobora gukoresha. Inzuzi n'ibizikomokaho, yaba amavuta akomoka ku nzuzi, bihaza, biza ku mwanya wa mbere mu bintu bishobora kuturinda kanseri ya prostate ndetse n'uburwayi bwa prostate muri rusange. Imyumbati y'ingiyi tubona tutanaha agaciro ni kimwe mu bintu bishobora kurinda uburwayi bwa prostate, ariko mu gihe uyitegura ugomba kuyitegura ipfunduye, kuvuga ko uratonora imyumbati nk'ibisanzwe ukayishyira mu isafuriya yabugenewe, ugashyiramo amazi, ariko ukareka ukayiteka ipfunduye. Noneho hari ibinyabutabire bimwe na bimwe bigenda bivamo, noneho uriya mwumbati usigaye nibura igice cy'umwumbati buri munsi mu gihe cy'amezi nibura abiri udahagaze. Nibura umuntu urwaye prostate ushobora kubyifashisha, inzuzi nazo yaba ifu yazo cyangwa se amavuta yazo, kuyongera ku biryo buri munsi nibura mu gihe cy'amezi abiri udahagaze. Nibura umuntu yirwaye ushaka kwirinda bikoreshe rimwe na rimwe, ariko bigaruke kenshi mu byo kurya byawe. Ikindi kintu ni igitunguru, ikingiki gitukura, ushobora gukoresha ibishishwa byacyo
biri ya byumye ugafata nk'ibitunguru nka bitandatu munani ugakuraho biri ya bishishwa biba byumye ukabishyira mu mazi nibura agati ya litiro n'igice cya litiro ukabimazamo hagati minota 30 n'isaha bipfundikiye hanyuma ya mazi ugashobora kujya unywa make make ikirahure kimwe mu gitondo ikindi kirahure nimugoroba nabyo mu gihe cy'amezi nibura abiri ushobora no gukoresha igitunguru uko cyakabaye dore ko kubona abiri abishishwa by'ibitunguru byumye nabwo ubwabyo ni ntabwo hari byakoroha ufata igitunguru ukagisya neza ushobora kukinyuza muri blender utayifite ushobora gukoresha kano karape karapa ariko ku buryo igitunguru gisohoka ari gifashe rwose ukisa n'igiseye noneho ugafata icyo gitunguru waseye neza ukagishyira mu itasi y'amazi cyangwa se mu kirahure cy'amazi warangiza ayo mazi akaba ari akazuyazi yashyushye ugategereza iminota 5 ukayungurura ukaza kukinywa wamaze kongera mu buki niba ntacyo upfa n'isukari abavuga ko ubuki n'isukari ari kimwe nago ari ni kimwe kubijyanye no kuryohera cyangwa se binganya icyo bita indice glycemic n'ukuvuga kubijyanye no kuzamura isukari mu maraso birangana ariko bitandukanira nuko ubuki bwo buba bufite amavitamine n'imyunyu mubiri ukenera buba bwifitemo n'ibinyabutabire nyine bishobora gutokora no koza ingese mu mubiri kubijyanye rero na nibiribwa byo gutegura ku bijyanye na prostate ushobora kureba mu biganiro byacu byatambutse ushobora gusangamo uburyo dutegura izoji uburyo dutegura ibyo biryo ibiganiro byo birakomeza tubifurije gusigasira ubuzima tuzirikana ko nta pièce de rechange mu buzima ibaho reka turije twirinda turije tunivura imagarike n'ubugingo kuri mwese.